Mana yanje yori nagezanje wawe sinsitare te muri mitego abanega bamushe dore dunyanege imbaraga o dawe wo mwijuru ababisha barangenza ngongwe murko Rusaseho nambarare ho mana imbabazi buracya nacumura ukirandanyaje karindwi kubya karindwi Dore mvuga ibyanduye ujye ubimesera byere dedede Dore ndareba nkacumura nkakora nkacumura wite kumbabarire Sinabura ibingerageza umutwari ndatanyirijuru Sinabura ibincumuza ndabicyoroshye mwami w'abami nyakurama waretse kuncumuza koko nakose papa saba bumugize nte koko uraza urundi binaha ubunaga urimo kunkura mu mwuka nuri kunkura mu mavuta ya Yesu Kristo ariko saba nanubwo se mbonanye n'ikintu nshaka ariko si cyo kintu ngiye kugishaka kute ngendi mu masengesho byo kwiyiriza iminsi ijana ibintu ibintu kandi ni ukwiyiriza tukwiyiriza hose mu mutima no ku mubiri mbabarira ibyo bintu by'amasengesho byihorere pe si byo mbabarira pe ibyo kurya n'ushaka kubyihorere ariko ntabwo ndi bupfe ngo mpfibiranire ahangaha ariko sendeka ese papa sava bite ko umuntu ufite amahane kidayimoni ni gatiki Papa Sava uravuze ngo ngende daimoni. Uravuze ngo ndi daimoni. Ndavuze ngo daimoni iri kugutera igashaka kunkura mu mwuka. Irebere kankubwire Papa Sava sibyo. Niba ushaka ko ibintu bibi ntambara, ubwire turabigira intambara. Ariko si ntambara yiki. Okay, ngwino rero tugende, ukora inshingano zawe, uri umugabo. Cyeka niba uzi ko ntakira umugore wawe. Uko wegumya no kunshimisha izo nzara urangiana mu. Ariko se have. Papa Sava wambabariye koko. Ariko se nkubabariye kuko ibintu bizi ngende mu masengesho. Ntabwo ayo masengesho ariko ngiye wandeba. Mu bintu byanzanye hano ntabwo ibyo by'amasengesho twabisezeranye sibyo twasezeranye mu bibi no mu byiza dusezerana ko n'uburwayi nzakwihanganira ariko mu gihe uri muzima mugihe mfite ikibazo nshaka gusengera avugana igikemuke njye imbere y'Imana ndi guhimba indirimbo nka repeti izindi waretse uwo mwuka ukagumya ukanyobuka kuki ushaka gukemura ikibazo kimwe ugateza ibindi ni ukubera iki Papa Sava reka nkubwize banza wumve nkubwize ukuri uyu munsi urampa pe nakubeshye ntagunguha
papa sava uyu munsi urampa urabizi neza yuko njyewe nawe nta na rimwe wigeze ubinyaka ngombe kwiye imana iri mwejuri nareba Maria bareba Yesu Kristo bahagaze hafi Petero na ba Enoki nabagiye mwejuri bose nibizima mama sava uye kugora ngo uvuge amagambo menshi utabaho nacumura imana ikaba yaguha Papa Safa n'izina ry'Imana uyu munsi n'utama. Kirisita mbone nange nako. Papa Safa iwanyu baraza hangaha ni wacu baze bakemuri ikibazo kirahanga. Urumva n'ihanana. Jewe naje hangaha gukora iki naje kugukoropera no kugutekera. Ariko sumaze iminsi ukoropa. Ariko mwagiye mushi. Jewe naje kugutekera no kugira ngo urye. Natinga tinga ifite ibyinyo bimeze gukigera ikaruka. Bagahindura me. Natinga tinga ari kinwe sanse. Sibyo. Ntago jewe naje kugutekera. Nta ikintu cyanzanye hano. Urakize tugende ukora inshingano zawe kuko nge nta na rimwe wabinyatse ngo mubwira ngo ndi mu masengesho urumva nta na rimwe gese ko nabikenewe uri nuza wasuye za ruhango niki n'abazungu bakugendereye ko nta cyaje yabagiye ku kazi nabo nihangana iyo wagiye ku kazi ukamara ariko kazi nabo nihangana wowe siyo mwagiye mu mahugurwa nabo nihangana papa safa urambi byo wigira byose ariko iri nishya nuko mbonye akaruko ndavuga nti mfatame amezi 3 n'iminsi 10 neyiriza kandi kwiriza numubiri roho nkiyiriza nepfyo ngiyo uje kuncumuza kumanywa ihango nkubu wabuzike none ngere nakwiyame mama sava ngongere kundenza akaguru nijoro niba wumva ari kuri abira bimeze ngira njye mu cyumba cy'abashyitsi uravuze ngo noneho urahukanye nta gukira umugabo wanjye ariko se ndahukanye nta gukira umugabo wanjye si mu nzu yanjye se papa sava ngende njye gusambana ngende njye gusambana njye abazimu bashye ariko urongeye subiramo ngo ndu muzimo ariko urabazimu bagute rekubinyite mama sava w'umuzimu wagiye gusaba iwabo usaba umuzimu ubwo wasabye kuzimu ndakeye shitana ra aba daimoni baritabira satana aritabira mbese imyuka mibi yose yari hari uramuzana mushyira mu rugo rwawe umutera inda abyara sava ubwo sava nawe n'umu daimoni mutoya mubanye imyaka 18 n'umudayimoni ese ubwo wagiye kurongora umudayimoni uri gice ariko wanyumvise neza wowe wagiye kugushaka kuririza ibintu kuririza ibintu niba pasiparume ziri hasi ku butaka kucyo ushaka kuzigira ishyamba ngenda kubwiye ngo nashatse shitani umbwiye ko washatse iki ndavuze nabazi mu bashye utikira karibu Diaco, vorbim cu mami Iesu, cu ane naime nese. No, ne nite cardios. Amin. Să pasava. Nu tim nu caiera nici cardios. Să fie bicura hanu. Să pasava, e bine unda birambi. Uconi cocuripen, unda birambi we. Unda birambi. Na bun, unda birambi we man. Unda birambi o caga kungu, cam ascendeșo na soba nici o acarico. Ubi birambi Papa Sava. Turi muki mfite ubushyuhe ntushobora gukora inshingano zawe ariko wagiye ugabanya amagambo yaraka mubwire hatu reka nkubwize ukuri sibyo ariko se wacacete cacakiki ngiye mfite uburenganzira bwo kuvuga ikibazo cyanjye nashaka nkajya kwa ka divorce batungira rukundo ibintu bimeze sinabikubwiye yuko ndi mu masengesho y'iminsi ijana none ngo yatokombeye ubuse koko ntatira igihango cy'uwiteka nari nemeye ndapfukama icyifuzo ngishyira imbere ye amu bushobozi njye muri nuza biremewe se Mama Sava. Niko hatu nago waje mu bukwe bwacu narahageze mubyeyi asinye se hari harimo ko azamara iminsi ijana ari mu masengesho atagira icyamara mu rugo ese ubwo waburya ibyiki nanjye ko nasinga ngataha iwacu erega iwacu ndacyahafite none se papa Sava ubundi ujya gutegura amasengesho y'iminsi ijana mwari mwabiganiriyeho ariko arabizi ko nsanzwe nsenga wese ntajya amerekeza ndaguherekeza ariko mu byo twasezeranye ngiye nakubwiye ko nzaguherekeza no mu butanzi nzaguherekeza utagukora inshingano zawe papa Sava nago nzapfira hano ngo mpfubirane mfite umugabo nitwa ko mfite umugabo muzima udafite ikibazo cy'umugongo udafite ikibazo cy'uburemba papa Sava ndagushaka nabo ariko siyo nabonetse ntumbona wese ngombwa iki ntagomba ndi komando ntagomba ndi hagi n'uyu munsi rero ndagushaka yesu we uyu munsi ndagushaka ngiye hatureka umubwire sibyo kandi umve ngiye woni ikibazo simboneka banza umve ikibazo mfite hatu mbabari n'umbwire ukuntu na wewe wamara iminsi ijana
didashyana ukamukira iyo mitsi jana wayimara kuri umugabo wubatse kuki umuntu w'umugabo yifata akavuga ngo azamara imitsi jana ngo ntakina marira umugore we nje gusambana hanze oya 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 mu izina rya Yesu izina rya Yesu niba ari cyashaka nzagikora papa sava niba ari byo ushaka nzagukora mama sava ariko kuki umuntu abubaha ntimubiri none sabe bagahimano ndagandi kukwingingira imana ngo yongere ibintu yongere ibintu Papa Sava icyifuzo ufite wagasengye wakagisengye unakemura nibindi bibazo ufite mama Sava urumva ubusuzana ni kwa kurya reka mbabwire nimureke guterana amagambo hatumwanze ari ho hatumba bari mbwire ikintu umuntu w'umugabo azamara iminsi ijana ubundi wahubwo uzava mu minsi ijana cyane ushaka kwitakaza gusa ndi mutoya Papa Sava nabo bishoboka ayo masengesho aragara cyangwa ndi mama Sava kose watuza basi nabo bishoboka atungiye ubanze unyumve umeze nk'ukuru kwabo bajugunye mu bwoya bw'igisore zishaho uvuga uhageza ryari reka nkugira inama rwose sibyo iyi mugira inama muvandimwe yo mana Isaka na Yakobo Isiraeli zereka mabwire mwere guterwa ngo namwe mwitere Soko se abona abadayimoni. Na uravuze ngo ndi mudayimoni ko arari kubivuga. Uziko arari kumbwira ngo ndi mudayimoni. Ndavuze nti abona abadayimoni bari gushaka kubandira. Kunkura mu byera. Kuko ko ndi kubyumva harimo abadayimoni baturuka kuri rutindangezi. Hakaba harimo n'abadayimoni baturuka kuri gahaya. N'abaturuka kuri zanyirabarera. Urumva? Nazanya benji. Muri itonde mutabore. Ahubwo mama Sava ndumva rwose ukeneye kugirwa inama ndagira ngo niba ari ngombwa uze turebaho tujya hano hanze twicare tuganire ubundi ngira icyo mbigufashamo sibyo ngorata nibe nawe nawe ubundi rwose icyo kibazo kigufashemo rwose kuturumbura ibyo byiso byawe se nago ngugira ute byose ari uwo mubite ngugira ute urumva afite ikibazo kandi icyo kibazo kirabyibushye pe ikibazo gikomeye data wowe nago wanyuma iyo cyatangiye kubyimba havamo ikintu kibi ugasanga ndwaye nk'imitsi cyangwa umugongo kubera wowe ushinzwe guhorotesha ibibazo se muho dusagonda dukeye oya cyane tsokera munsu ngo bibyimba ngo byimbure ibiki ngo mwicara ahantu ngo mugire ute urumva iyo cyabyimbye ziba bakantu kibazo Ndavuze ngo siba n'iminwa mibi yumagaye wagira ngo ni myase yo mu gasarenda. Uko gasuku. Karatukuza ubwiso wagira ngo nenuzi haze iminyonza. Wowe uza kubyimbura ibibazo byo mu rugo wabishinzwe nande wakantu. N'amajimbire mba. Papa Sava kuvuye mu mwuka. Ziba nubwo buhuza wikoreye aho ngaho. N'ubwano ni avuye muri mama Sava akugiye. Ya kuva uruhu we. Ukava mwamasa agatumbo kukasanga mu gasantere. Urashaka iki muri urugo. Ngereka nkubwire ati nuko dusengana ngiye nk'abanyizwe. Na kunoba wakantu ahubwo nangire kamubwire papa Sava ziba se nagahara kabi wagira ngo nahuru imana imana yatumye hatungi akizwa ni imana ubu ngo tuba dukoroga ukizwa iki se nyine cyane mbaza tata Yesu yivuze nyemerero ze kugira inama icyo kibazo nyikimura kandi nakuyamye wakantu haritse no kugira wagatumbe ndaguhamba uhagaze ko kameze urwo rurimi ndaruca ntasoni Wowe ubonde so ukureba wakanwe kumagaya uko ngo kwagira ngo numunyereri wabuza amazi ubona ukwiranya n'uyu mugore wese mese murajya kwicara nawe nyakwicara hejuru y'amahwa reka nkizwe reka nkizwe reka nkizwe iyo ntakizwe nakagukuya biri ko kameze kugira ngo karye ubuvondere uri mu buya bwoko bw'urufu hawa ni sande gusa uriye nkotsa cyangwa uri igihunyira kirimo kirasura urupfanga cyakora waba urwisurira kwakora mugira inama ujye yiheza ariko papa Sava kati y'ubukote n'ubukarovati kanigirije na gukanda akajya turi kuyumva wa ndo wa nyagasani rwose nyagasani wuheza uri muri za rutindageza uri muri za gahe uri muri za ki wakijijwe iki n'ubutwe bumeze nk'ubwo urukwavu urimo gusiganwa n'intuza n'isaka soko wiriza gukomeza nk'igihumbi Ya karakataka Frodom mushenze kumakaka mbesir ariko cyenda hatuje warakizwe ku papa Sava umva mama Sava genda ushakira gasosi niyo mineke yishyira hafi mbona utubaraga nze ngusayidiri sasi hatugenda genda va muri uru genda utanadusenyera genda va muri uru rwose Yesu nyase wagiye nkubwo bagukubitiye aha ngaho wavuga ngo Shetani vuye muri ubu shetani yavuyemo ijya muri ngewe igusize wowe
kashaka kunjanira umugore kuramugira inama ese urakagirwa yo kwimaneka mvanira ko kabona hanga toka barabaga se twa turacoma Quoi, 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 qu